uyu munsi muri uyu mugoroba duherereye mu gihugu cya Mozambique. Ubwo bufatanye rero buratuma iyi ntara ya Cabo Delgado yongera kubona amahoro, navuga ngo asesuye, nubwo hakiri abagenzura ko umutekano uhari, izi nyeshyamba zikaba ziri mu mashyamba ya kure. Ibyo rero nibyo tubararikira ejo gukomeza iki cyumweru cyose. Iyi nkuru iraza ikurikiwe n'izindi nyinshi, noneho turiwe twabashije kugera aho bibera. Tubahe ikaze nshuti bakunze ibiganiro byacu ku Karubanda, kandi tubashimire ko mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye. Tubonereho n'umwanya wo kubamenyesha ko haje channel nshya yacu ishamikiye kuri Mama Urwa Gasabo, yiswe Urwa Gasabo Sport, aho mugiye kujya mukurikirana ibijyanye n'imikino muri rusange, cyane cyane aho twifuza ko abakurikira ibiganiro byacu ntidutume mugira impamvu zituma mujya gushakisha andi makuru y'imikino ku ruhande. Muzajya mukurikira uko abanyamakuru b'abahanga tugiye gukorana bazajya bogeza cyangwa babagezaho uko imipira irimo kuba zaba shampiyona z'Uburayi n'ahandi hatandukanye, ndetse n'amarushanwa atandukanye y'imikino y'umupira muri Afurika, Uburayi nk'uko nari mbivuze n'ahandi ku isi, by'umwihariko noneho no kubona amakuru kandi ku gihe, cyane cyane ayo mu Rwa Gasabo. Ubwo rero ndizera ko muza gukora nk'uko kwa kundi twabigenje, kugira ngo hano ibihumbi ijana bishyike mu gihe gitoya tuzabona. Muraza kuduha ubunani guhera ku munsi w'ejo, muzatangira nabo gukurikirana imikino izatangira saa 10:00. Ubwo rero tubahaye ikaze muri ibyo, navuga ngo muri icyo gice cy'imyidagaduro cyangwa cy'imikino. Hano rero turagira ngo tubahe ikaze uyu munsi muri uyu mugoroba duherereye mu gihugu cya Mozambique, aho twagiye kureba amakuru yaho atandukanye. Ikintu gihari, hari ishusho igaragaza ko Abanyafurika bagize uruhare mu byo batekereje gukora bashobora kwigarurira amahoro. Ingabo z'u Rwanda n'iza Mozambique bifatanyije byatumye abaturage batuye muri iyi ntara ya Cabo Delgado bagaruka mu byabo, bongera kugira ubuzima, bongera kubaho neza. Ku munsi w'ejo rero ni ku muganda, nk'uko bizwi mu Rwanda haba umuganda. Ejo rero hazaba umuganda, aho izi ngabo za Mozambique n'abaturage muri iki gihugu bazahurira hamwe n'abasirikare b'u Rwanda RDF bari muri iki gihugu, baje kubafasha guhangana n'inyeshyamba zari zarabakuye mu byabo, nk'uko byagiye bigaragara mu nkuru zatambutse. Byagiye bigaragara ko abaturage bo muri iyi ntara bari barahunze berekera mu bihugu by'abaturanyi, abandi bati byabo bahungira mu gihugu imbere, ariko uyu munsi bagarutse mu byabo, kuko iki gihugu cya Mozambique gisanga ubwo cyakoraga kiravuga kiti ahari uwasaba ubufasha umuvandimwe wacu muri Afurika. Nuko hari amasezerano ari hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Mozambique mu gukorana ku bijyanye n'ibya gisirikare. Ejo rero hazaba umuganda, aho abaturage bazaba bakora amasuku mu mujyi kugira ngo umujyi ukomeze uke. Nituvuga ngo Kigali ikeye kandi itoshye, ni byiza ko iyi mvuga ikwira ku isi hose by'umwihariko no muri Afurika, kugira ngo imijyi ikeye abaturage babigizemo uruhare bafatanyije n'abayobozi babo bagira imijyi ikeye kandi ifite isuku. Rero nshuti bakunzi mubana natwe mu biganiro bitandukanye, ngira ngo mugenzi wacu ubwo twazaga tugera muri iyi ntara rwari urugendo rutari rurerure cyane, kuva i Kigali ugera ahangaha harimo amasaha 2:50, nk'uko kapiteni w'indege yabitubwiye ubwo twahagurukaga ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe kugera aha. Rero ni igihugu gishyushye, ariko n'ikindi gitangaje mu nzira ugenda, usibye kuba tubona inganda cyangwa se ibikorwa binini bya totari bikorera muri iki gice, bigaragara ko ari uruganda rwari runini. Igihe habaga iyi ntambara hano y'inyeshyamba na leta, byumvikanye ko iyi totari yari yarasubiye iwabo, ibintu byose byarafunze, ariko uyu munsi ubuzima bwaragarutse, abaturage barakora, ndetse na totari ubwayo yasubiye mu kazi. Cyokora irasa nk'aho iri mu bikorwa binini byo gusana ibyari byarangijwe n'intambara nakwita ngo y'izi nyeshyamba zarwanaga muri ibi bice. Ariko ikindi nuko
urebye ku kibuga cy'indege ubwo twahageraga hari umutekano w'abasirikare na polisi by'u Rwanda ndetse n'abenegihugu abasirikare b'iyi leta nabo bahari mu gukorana mu kugira ngo bagarure umutekano. Ikindi kintu gikomeye mu makuru twagezeho ayo turababwira yo ku nzira nta muntu urayatubwira ari kurabona kuko ntuye ku nzira nge naho ngeze mfata icumbi ku nzira n'ubundi mu nzu burya ndara hanze ndeba mu nzu kugira ngo menye hano bigenda bite. Abaturage ba hano bafatanyije n'ingabo zabo ndetse n'umuco mwiza utabura gushimira abaturage mu Rwanda tugira umuco uvuga ngo tangira amakuru ku gihe ukumira icyaha kitaraba. Abaturage ba hano rero uwo muco barasa nk'aho bamaze kuwufata aho iyo baketse umuntu utazwi mu giturage bashobora gukeka ko ari umwe mu bahoze mu bacengezi cyangwa babandi babateraga b'inyeshyamba bagahamagara abasirikare babo kugira ngo bamenyeshe bati umuntu twabonye aha ntasanzwe mwakurikirana kugira ngo ataza kuba ari umwe mu nyeshyamba kongera kuduteza ibyago nk'ibyo twagize mu myaka yashize. Ubwo bufatanye rero buri hagati y'ingabo za Mozambique n'abaturage ndetse kugeza naho noneho abaturage bamaze kubana amahoro cyangwa no kumenyera no kwisanzura ku ngabo z'u Rwanda na polisi bikora babwira bati twabonye umuntu udasanzwe mwatumenyera cyangwa se mukareba niba koko ari uwacu. Ubwo bufatanye rero buratuma iyi ntara ya Gabo Delgado yongera kubona amahoro navuga ngo asesuye nubwo hakiri abagenzura ko umutekano uhari izi nyeshyamba zikaba ziri mu mashyamba ya kure batakwirara ngo bizere ko batashobora kugaruka mu gihe baba batengushye kuri uyu mutekano bamaze kugeraho. Ibyo rero nibyo tubararikira ejo gukomeza iki cyumweru cyose n'igitaha tuzaba turi muri iyi ntara aho tuzagenda tubabwira amakuru atandukanye. Nuko byari byifashe rero njye na mugenzi wanjye Benjamin turi kumwe ubwo twagera. Turashimira cyane abafatanyabikorwa bacu batandukanye badufasha kugira ngo tubashe kugera hano. Mu by'ukuri ndababwira ngo muri iyi weekend ntimuzira inyota. Muzira inyota babakubita karawundi akakokuteri ngo yarakaye hariya ariko tumwe mu rugero inzoga sizabana n'abagore batwite kunywa ugatwara kirazira mu muco wacu wa Kinyarwanda wa gipfura. Mu by'ukuri rero turashimira abafatanyabikorwa bacu mwese mutandukanye mudushyigikira kugira ngo tubashe kugera hirya no hino kandi tubagezeho inkuru zikwiye kugira ngo abadukurikiye bakomeze gukurikira amakuru. Ndabashimiye mugira ibihe byiza. Ndiscovi ya Mutesi, iyi nkuru irazikurikiwe n'izindi nyinshi noneho turiwe twabashije kugera aho bibera. Ejo ni mu muganda ntimuzacikwe.